kuri Salo Squeeze. Hello. Miriwe. Christophe Wize, urakoze cyane kunyakira. Ni Marenga ikata mu karere ka Gisagara. Yego, Marenga. Maze iminsi ngari rwose ngushakisha muri kizana kugira ngo nkibarize ikibazo. Abantu benshi twibaza, si benshi yenda mvuga nk'itsinda twari turi kumwe. Ni ikintu kijyanye n'ikubita ry'inkuba. Yego. Ahantu rero twayifashe n'ibyiciro bibiri, yagira ngo dusobanure impamvu ibitera muri ibihe tugezemo. Kera mu myaka za 70 iyo ngiyo inkuba iyo yakubitaga ikintu runaka, abenshi bishyiragamo niba ni nko mu ishyamba ngo hari akari agasimba bita icyugu kimeze nk'umuserebanyi cyangwa kijya kumera nk'ingona, urakabona kari agasimba ukavuga ngo ubwo kiriya ngo gikubise hariya ngo hari icyugu. Ubwo ahange ndafite uko bakita simbizi. Noneho ugasanga yakubita nk'umuntu, ugasanga bavuze ngo naho ngo ni umujura cyangwa se ngo ni uwayimutereje cyangwa se niba ari umusore niba ari umukobwa yabenze runaka cyangwa se ariya mafaranga, ibintu nk'ibyo ukumva ko bayerekeje kuba inkuba ari intumano cyangwa se ari intererano ku bijyanye n'amarozi. None igihe tugezemo inkuba zarakaze ku buryo banadukangurira kuvuga ngo niyo mvura iguze, mweye kugama munsi y'ibiti, mweye kugenda mu mvura, ibintu nk'ibyo. Yego. Twanyibaje tuti ese ubu ngubu ko inkuba zisigaye zikubita ukumva hirya no hino abantu bakubitwe n'inkuba, ese ni ukubera n'iri terambere rijyanye no kuba dufite amashanyarazi impande n'impande, izi nsinga zigenda zambukiranya imisozi hirya hino? Uko urabona kera mu cyaro nta mashanyarazi habaga, izi nsinga ntazahabaga, yenda ngo twavuga ngo niyo mpamvu inkuba zari nkeya. Nagira ngo dutandukanyize mu by'ukuri muri ya myaka za 70 n'iyi myaka tugezemo, kuko inkuba byanze ariko nzimvura iguye, ujya kumva ko inkuba yakubita ahantu, yakubita ibiti, yakubita abantu, yakubita amazu, ibintu nk'ibyo ngibyo. Impamvu ni iyihe? Igihe tugezemo gitandukanye n'icya kera gute? Ese ni izo nsinga z'amashanyarazi tuvuga nk'uko tubyumva, ni izo nsinga nyinshi zabaye hirya no hino? Aho hantu mu by'ukuri dutegeranyirize isano n'itandukanyirize. Urakoze cyane. Murakoze. Nicyo kibazo nari mfite. Ni Marenga ikaze, Imana ibahe. Marenga arakoze. Reka nsubize tuvuge kuri iki kibazo yibaza, hanyuma duhite twinjira muri za ngingo zacu twasize, tuzikubiteho tubangura, ubundi tongere tujye mu cyiciro cyo kuganira n'inshuti zacu ziba zifite ibibazo byinshi zibaza. Avuze ati ko mbizi wasanga Marenga iyo myaka za 70 icyo gihe waruhari, ati ko mbona uyu munsi twumva ngo zakubisa abantu, ubundi nkuba tukumva ngo kumva ngo ziyongereye mu buryo budasanzwe, aho si ibi bintu by'ikoranabuhanga, insinga n'ibiki byose bishobora kuba bitera. Ariko ubwiyongere bw'inkuba bujyana nanone na n'iki kijyanye n'ihinduka ry'ibihe, kuko imvura isigaye igwa mu buryo butari butameze neza cyane, ugasanga imvura wenda yarabuze aho igwiri ikagwana ubukana budasanzwe. Ariko mbere yaho gatoya, reka mbanze nkubwire, tutagiye muri bya bindi wenda bya Kinyarwanda cyangwa se bya gakondo ngo inkuba hari inkuba zikubitishwa abantu, tuvuge izi inkuba za nyazo nyine tufitiye forumire y'uburyo zibaho, y'uburyo zivuga. Nukuvuga ngo wenda hari n'ingingo turi bubisangemo, ya miyaga twavuze yajahaje abanyamerika muri iki cyumweru muri Florida, imiyaga yo mu bwoko bwa Hurricane Milton, ni imiyaga iri kuzamo imvura nyinshi n'inkuba zidasanzwe. Ariko inkuba ubukana bwayo ahanini bushamikira ku miterere y'ikirere. Uko biba bimeze ni iki? Gukubita kw'inkuba n'ubundi ni ino myuka n'ibicu bitanga imvura, biriya bicu biri kwirukanka mu kirere ubwabyo biba bifite ibimenyetso mu bijyanye n'ubugenge, ibimenyetso by'amashanyarazi. Bya bimenyetso by'amashanyarazi rero byo gukuramo uko ibyo bicu biba bifite utumorekire n'udupartikire, uko byirukanka byo biba bifite ibyo bimenyetso. Ariko uriya mwuka n'ubwo uri mu kirere, uri gusekurana n'undi mwuka uri guturuka hano ku butaka, wa mwuka ushyushye. Kuko urumva ibicu bitanga imvura byo biba bifite byaganjwe n'ubukonje, ariko uko bigenda bisekurana n'ubushyuhe niko
bigenda uko byazamutse ari umwuka ariko byakubitanye n'ubukonje mu kirere ariko bikomeza kuvuduka bigezaho bikagenda noneho biba liquide biba amazi ariko noneho muri kwa kwirukanka nk'umwuka hari uburyo uriya mwuka uturuka kuri imisozi tuba tuturuka uturuka ku gice cy'ubutaka usekurana na wa mwuka uri kutwara cyangwa se uri kwirukanka na biriya bicu gusa twavuze yuko tumwe mutunyabutabire tuba turimo tugize iyo myuka iri kuvuduka tuba dufite amasharge atandukanye iyo ituruka ku butaka bifite charge cyangwa se ibimenyetso byo guteranya mu gihe iyo mu gice kibarizwa mu bya bicu tubona byirukanka binatanga imvura ni muri cyagiye imvura ishobora kuba iri kugwa cyangwa se itarawa cyo biba bifite mwe kubera ko ahanini biba bifite wa mwuka ukonje cyane rero iyo twadu molecule twadu particule dusekuranye ya myuka igasekurana nuvuga ngo ni ya yindi shyushye ituruka ku butaka naye yindi konje iri kuva muri cyagice cy'ibicu iyo bisekuranye kubera ko tuzi ko no mu buryo bw'amashanyarazi positif na mwe kimenyetso cyo guteranya no gukuramo iyo bihusekuranye nyine ubwo muri uraboneka niho hariya rero ubwo uko ibyo byokotse byirukanka bisekurana ya masharge biri kugendana asekuranye na ya masharge y'umwuka uturuka ku gice gishyushye twe duherereyeho hano uko bisekurana niko tubona bya bishashe imirabyo ariko uko gusekurana bigatangana none n'amajwi urusaku rw'amajwi ari byo byaranyine rwa rusaku rw'inkuba tukumva birabomborekanye ariko ni ya masinye ni bya bimenyetso bya ya myuka uko yirukanka hari ishyushye hari konje uko bisekurana nibwo tubona ibishashe ni umuriro hanyuma uko gukubitana tukumva bibyaye ijwi mu buryo bwa bw'ubugenge bwumvikana rero hamwe bavuze ngo muri iki gihe ko numva inkuba zasaze ngira ngo hari ubushakashatsi bwerekanye yuko bitewe na bya bikorwa bya muntu twahoze tuvuga ibyotsi bihumanya twahoze tuvuga ujya wumva bavuga ihinduka ry'ibihe climate change effects ngaruka z'ibyo byose byagiye bituma imvura uburyo imvura yagwaga ugasanga abantu uyu munsi akavuga ngo mwitumba byanze bikunze imvura iragwa mu mpeshyi izuba riracana ibyo ngibyo uyu munsi bisigaye bisa nkaho byahabayemo impinduka imvura ikaba yaza ikiteka ikagwa amezi abiri kandi kagwa ku gipimo kidasanzwe ayandi mezi ikimanika ntiyongere kugaragara muri wa za ngufu cyangwa se kwakuna imvura yaje kagwa mu buryo budasanzwe kuri cya gipimo cyo hejuru urumva bari mu muvuduko wa yamiyaga nanone ku gipimo gishobora kuba kiri hejuru kwa gusekurana kwa yamiyaga yaturutse ku munyanja ihindurana ya rwa rwokotsi rw'ibicu bitanga imvura igasekurana na ya yindi kuva kuri iki gice cy'ubutaka duherereyemo ku muvuduko uri hejuru n'ingano yo kwitsindika cyangwa se uburyo ibicu biba bitsitse ibyo byose bishobora kongera ubukana bw'inkuba ubukana bwo gusekurana kwa ya myuka twavuze ihita itanga ibishashi by'umuriro ariyo ya mirabyo n'urusaku ruhambaye ibi ngibi rero birangira bigize ingaruka ku duce turimo imisozi miremire imisozi irimo ibiti birebire imisozi y'amashyamba hara kandi kantu wagobetsemo kajyanye n'ikoranabuhanga ako nako umuntu yagakuriramo ariko ntago ari cyo kibazo gikomeye kuko hari nk'ibi byuma by'amatelefone ngira ngo no mu byo batanga mu muburo nuko igiye wumvise imvura irimo inkuba nyinshi cyane byiza ko rwose telefone yawe ushatse wayishyira mu kadege wayizimya cyangwa se uburyo bwo kuvuganiraho ukabyihorera kuvuganiraho n'abantu kawubiretse kuko iyo uri kuvugira kuri telefone hari amareyo hari bishashi by'amajwi yawe ibiri kohereza ku munara n'ibishashi by'amajwi ya wa muntu muri kuvugana biba biri kuva ku munara biza muri telefone yawe ibyo ngibyo rero bya bishashi bya ya mirabyo turi twahoze tuvuga uko bya myuka isekurana bigatanga imirabyo ariko irimo umuriro w'amashanyarazi uwo muriro usekuranye na bya bishashi bya ya majwi muri guhererekanya kuri telefone bya bishashi by'amajwi ari kuza kuri radio yawe televiziyo yawe ibyo byose bishobora kuba kubera ko cyacyumufite n'undi gitwara umuriro w'amashanyarazi iyo bihuriranye ushobora guhura n'ibyago by'uko
cyakwangiza ukabona biraturitse birahiye nawe ukabigenderaho. Gusa ikintu wavuze kijyanye ngo n'insinga z'amashanyarazi buriya ibi bigo bikurikirana ibijyanye n'umuriro w'amashanyarazi ikintu bakora gikomeye cyane buriya usanga ziba zifite urusinga rwa neutre n'urusinga rwa rufasha mu kunetraliza za ngufu zishobora guturuka ku nkuba zishobora kwangiza ibyuma by'amashanyarazi uzarebe nko kuma no kumazu yo bensitariye umuntu usanga hari urusi ari insinga zitwara umuriro ariko ukabona hari nurundi bashyizeho kenshi ugasanga barumanuriye mu butaka urusinga rudafite icyo ruvuze ruriya rero ni uburyo bwo gukumira igihe za ngufu zije za ziturutse ku mashanyarazi y'inkuba igihe bibaye zibashije kugerageza kwinjira muri za ngufu electrique rwa rusinga umumaro warwo ni ukunetrariza ni ugushyira mu gice cy'ubutaka kandi ubutaka nabwo buriya bukora buriho nka neutre guca ni ukuvuga ngo za ngufu zari z'amashanyarazi ziturutse ku nkuba iyo zoherejwe mu butaka ziburizwamo zibubusa ni nayo mikorere y'amaparatonere n'ibindi ubu buryo kandi hari nanone uburyo bino ano makampani akurikirana ibijyanye na nimero y'amashanyarazi ashyiraho haba ku mazu ku nyubako ndende n'ibindi ibi by'amafible by'amafizible hari abasha kudetekta cyangwa se kumva ingufu ubwiyongere bw'ingufu zidasanzwe ziyongereye muri za ngufu z'amashanyarazi ayo mafizible yakiraga ku buryo mu gihe nimba habayeho gusekurana kwa ya myuka ishyushye n'ikonje muri cya gihe cy'imvura ibifite amasinye atandukanye biba ngombwa yuko ya mafizibre akupa cyangwa se azimya wa muriro w'amashanyarazi kubera ko yumvise habayemo detection y'ingufu zidasanzwe ziyongereye muri wa muriro wari muri ya current muri wa muriro wari gusirikira cyangwa se kuzenguruka mu nsinga hanyuma wowe ubwawe wabona byikubye igihe wumvise inkuba zagabanutse ukaba wakongera ugafungura hari uburyo rero bagiye bashyiraho bwo kuta gonganisha imbaraga zituruka ku nkuba ndetse n'izimiriro uzabona ino minara ziriya minara yifashishwa mu buryo bwo kwirakwiza amajwi y'amatelefone amashusho n'ibindi nayo ibifite bwa buryo bw'amaparatoneur cyangwa se ibyuma bya kabuhariwe bibasha gufata za ngufu zaturutse ku mirabyo ku nkuba za ngufu zose zikoherezwa mu gice cy'ubutaka zikaburizwamo zikaba zero mu rwego rwo kugira ngo zitangiza no ku nzu ndende zishyirwaho mu rwego rwo gukumira ibyo bibazo ubwo rero mu gisubizo gito cyane gihiniyemo byose ubwiyongere bw'inkuba cyangwa usigaye wumva cyane n'iki bifitanye isano n'ihinduka ry'ibihe ryatumye imvura isigaye igwa mu buryo tamenyerewe cyabudasanzwe aho ushobora kumva imvura yaguye ku gipimo cyo hejuru yagwanya ubukana ibyo byose bishingira kuri ya miterere y'imvura yavutse yabonetse aho hari imiyaga ishobora guturuka mu gice cy'inyanja ikonje inazana bwa buhehere n'urwokotsi rutanga imvura ariko yasekurana n'imiyaga ishyushye iri kuri iki gice twe dutuyeho bigatanga bwa bukana budasanzwe bw'imirabyo n'inkuba kubera kwa gusekurana kwa bya birango by'ama molecules cyangwa se za molecules ziba ziri mu ziba zigize uduce twamaga tw'imyuka yasekuranye ndumva ari icyo ubwo mise mvaho ngaho reka duhite tujya no muri Amerika tujyanirane na ya miyaga yibasiye igice cya Amerika mu gace ka Florida iyi Florida ni leta iboneka mu burasirazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikaba ikora muri mu nyanja ya Atlantic ejo bundi rero yibasiwe ni n'umuyaga uvanze n'umuyaga ino miyaga yo mu bwoko bwa hurricanes ni miyaga ibaho iyo amazi y'inyanja yashyushye cyane cyangwa se ku gice cy'inyanja igihe hashyushye cyane ibituma habaho kuzamuka k'urwokotsi rwinshi mu kirere cy'inyanja urwo rwokotsi rero iyo ruzamutse ariko nanone ibingibi bikaza biherekejwe n'imiyaga myinshi
iyo miyaga ika ikirukansa rwa rwokotsi mu bice bituwe by'ubutaka hari n'igihe bibera mu nyanja ku muvuduko hejuru ariko nanone kubera ko rwa rwokotsi ruba rwazamutse ku ngano yo hejuru bitewe n'ubushyuhe bwinshi mu nyanja bituma habaho kwitsi habaho ingano y'ibicu byinshi byitsitse mu gice cyo hejuru ariko bikirukankana na wa muyaga uba wabihuruje ubikuye mu nyanja ibi ngibi rero nibyo byabaye uyu muyaga uvanze n'imvura nyinshi ndetse n'inkuba wibasiye ino leta ya Florida byarangiye amazu menshi agurutse ndetse ibikorwa byinshi amamodoka biraro n'ibindi birangirika gusa muri Amerika kubera ko bateye imbere cyane bijyanye na meteorology bijyanye n'ubumenyi bw'ikirere abaturage benshi bari baburiwe bamwe basabwa kuva mu mazu yabo kuburyo hari nabashatse kunangira ariko bamwe barahakurwa agusa cyaje gutangaza nuko hari imiya imvura ivanze mu ino miyaga ya Hurricane Milton yaguye ejo bundi ku itariki 10 abantu benshi bari banze kuva mu mazu yabo bahavantwa ku gitutu nyuma y'imvura ihitiye bagiye kureba basanga amazu yagiye baba batuzi ko kuyo tuguma mu natwe twari kugenderaho ko izi hurricanes yari ifite umuvuduko ku buryo yari imvura yirukankana n'imiyaga ku muvuduko uri hagati y'ibirometero 160 ku isaha n'ibirometero bigira kuri 2085 ku isaha uzarebe zino modoka zirimo speed governor kumwe zigenda ziba ziri ku muvuduko uri munsi y'ibirometero 160 ku isaha wibaze none no muyaga uri kugenda ku muvuduko w'ibirometero bigira muri 200 uwo muyaga ukaburimo imvura ukaburimo inkuba ni ibintu byateje igihombo gikomeye cyane muri Florida ku buryo ubu ngubu barura yuko ibintu bifite agaciro ka miliyari 30 z'amadolari bimaze guhomba usibye muri Florida hari nko mu kigobe cy'igihugu cya Mexico nabo abatuye aho ngaho bari basiwe cyane mu mihora irimo Yucatan amwe higeze kugwa ikibuye cyaje gutuma binyamaswa byari mu isi by'inkazi muri miliyoni 336 ishize muri Yucatan aha naho hari uno muyaga warakubise cyane mu birwa bya Antilles mu bice bya Bahamas aha naho hari basiwe cyane ubu ngubu Joe Biden ejo arafata indege yerekeze muri Florida rebe ibyangijwe abanyamerika bamwe ubu ngubu batuye muri Florida bamwe babuzaho kuba mu kubarura imibare yamaze kumenyekana abantu bashobora kuba bamaze guhitanwa n'ino miyaga bari kubarura barenga 20 mu gihe bivugwa ko ino mibare izazamuka cyane kubera ko hari abagiye batwarirwa mu mazu abagiye batwarwa n'imyuzure bari bahungiye mu mamodoka kuko hari amamodoka byagaragaye ko yatwawe n'amazi n'abandi bagiye bagwirwa n'inkangu niyo mpamvu rero buri gihe nyabona je leta yavuze ati dore bantu mutuye mu manegeka ahantu hashobora kwibasirwa muvanga ibi bintu biba babibonye kuko nkubu baravuga yuko abantu babarirwa mu muri za miliyoni bari mu gice kibasiwe cyane ariko bamwe bakaba bari babwiwe yuko icyo gice gishobora kuzibasirwa bamwe bashaka kusa nk'abinangira nubwo bamwe mu banyamerika bakoresha uburyo bw'ikoranabuhanga nabo basuzumye bakareba bagasanga ko ku bintu birakaze bamwe bakahivana ariko hari abari banangiye hari abagombye kuzirika amazu yabo basiga bayaziritse kugira ngo adatwarwa ariko abenshi basubiyeyo basanga n'ubundi byarazambye inzu zimwe zararengewe gusa ibyo byose bikaba bituruka ku ngaruka zihinduka jibi ari nabyo twahoze tuvuga ubwo ku munsi w'ejo rero Joe Biden azaba ari i Florida areba ibice byangiritse reba abakeneye ubufasha nimba hari icyo bashobora guhabwa kubera yuko abantu barenga miliyoni 2 batuye mu bice bitandukanye muri Florida ubu bice bya bari batuyemo nta muriro uhari kuko amapoto yaraguye insinga zirangirika
n'amazi ari nako yangiritse ku buryo bizasaba amafaranga menshi cyane. Nari ndimo mvuga ko mu mibare y'abaruwe basanze ibintu by'agaciro karenga miliyari 30 z'amadolari bishobora kuba byamaze kwangirika bitewe nyine na nino miyaga y'ubwoko bwa Hurricane Milton yibasiye iki gice cya Florida nkuko bigaragara. Allo, allo. Allo, Christian Fouite. Amakuru, amakuru. Makuru ni meza cyane. Kwa muravugana na Kibuye. Nande? Kibuye guturuka mu karere ka Nyaruguru murenge wa Ruheru kagari ni Ruyenzi. Eh. Noro nagira ngo nkubaze. Yego. Aba bakire numva bafite izo noti. Mm. Uko miliyari imwe y'amadolari kugira ngo umuntu abe yayimara byagenda. Cyaterwa nuko arya ariko bari amafaranga menshi cyane byasaba cyane buriya iyo ngayo ushobora no kubyarya mu gihe kitarenze amezi abiri byaterwa naho yarira. Hari imijyi ihenze cyane ku isi irimo nka za Dubai, hari imijyi irimo za Paris mu Bufaransa, aho ni hahantu ushobora kujya kurira amafaranga rwose ayo ufite yose ukabana yamara rwose mu gihe gito. Byaterwa nawe wayaririye amahoteli wafashe abo mwasangiye n'ibikorwa bindi bya ambiance wagiyemo. Uriho mu Rwanda ariko ni cyashoboka ko yashira. Yashira nayo rwose. Rega nta mafaranga adashira cyuti yange. Mhm. Ikindi kibazo. Eh. Agira ngo munsobanurire. Mhm. Ukato uba bukoze muri bwa moteri. Hmm. Ituma wabugenda hejuru kandi uramukufashe n'akantu gatoya ukagacamo ahita akaruka. Hmm. Ubwo ukato kwikorera amatoni n'amatoni ngo uhame mu nyanja kandi uba ukeneye. Hmm. Ahubwo ni kugenda bakuru. Sawa sawa. Timumbwire buriya bwato bwa moteri. Wundi wabukoze gute kuburyo kuburyo budahirima bushobora gupakira ibintu, ariko no kuvuga ngo aba engineers bubaka buri bwato ikintu cy'ambere bibandaho cyane ni ibanga rijyanye no kureremba. Ibanga rijyanye no kureremba rero bari kora bagerageza uburyo ubwato uburyo bwa mu bijyanye n'ubugenge ari byo twita density cyangwa se sinzi ukora mu kinyarwanda umuntu yabivuga, ariko no uburyo bwe bwo gufasha ubwato ko gusa nkaho butabasha kwibira mu mazi, ariko ikindi bakora bagerageza kubuha ubuso bugari, ariko nanone bagakoresha uburyo density nakomeje kugarukaho nabuze uko navuga mu kinyarwanda igomba kuba iri munsi y'amazi ku buryo mu gihe amazi aba afite azwi uko agira rimwe ahoho bakoresha uburyo bugomba kuba buri hejuru bugomba kuba buri munsi. Ikindi rero cyane nka buriya bushyirwaho moteri ni moteri yo uburyo ibikoze ku buryo uburyo ihinda bifasha ku n'uburyo yikaraga bifasha kumira amazi no ku abari ibyanya bibifasha kumira amazi ariko no kuyasohora, muri kwa kuyasohora isubiza inyuma yasubiza inyuma bitanga icyanya cyangwa se biha icyuho bwa bwato gutamba bujya imbere, kuvuga ngo uko bongereye umuvuduko wo kununuza amazi kwa ya moteur ibyo byongerera nanone umuvuduko wa bwa bwato. Ariko nanone usibye ibyo ngibyo bituma byongera naya mahirwe yo gufasha ubwato gukomeza kureremba hejuru y'amazi, ariko ibanga ririmo nuko ababuba ku bwato bagerageza gushingira kuri surface ku buso bw'ubwato buryamye cyangwa se bubasha kuryama hejuru y'amazi. Gusa nanone ikindi kintu birinda no kwirinda intoboro cyangwa se icyuho amazi ashobora kuba yanyuramo bityo bukaremererwa bukabasha
kwibira gusa bitandukanye na no mato yandi tuzi nka submarines abasha kuba yagenda hejuru y'amazi mu mazi rwagati cyangwa kundi ba yamazi yo abafite uburyo bwo kugira icyo nakwita nk'ibigega muri cyagiye bashaka ko bwa bwato buririmba ibigega babikamyamo amazi ubwo kuvuga ngo ayo mazi ashyirwa mu rwego rwo kubwongerera uburemere mw'imbere ku buryo iyo bashaka kubugenda munsi y'amazi bongerera basankabarekurira amazi muri bya bigega akabasha bukabasha gutebera cyangwa se kusa nk'umanukaza bashaka ko buzamuka hejuru ingano iri muri yama tanks yamazi ikavanwamo gusa hari n'ubundi buryo bw'ikoranabuhanga bwa submarines ashobora kwibira bigizwemo imbaraga bigizwemo ubushobozi na moteur cyangwa se engines moteri zishyirwa kuri ayo mato ndetse n'uburyo aba akoze hari abafite ibizuru bimeze nk'iby'amafi abasongosoye mu rwego rwo kugira ngo abashe gusatura amazi abashe kugenda ajya imbere mu buryo bworoshye kuko uramutse ukoze ubwato bugenda munsi y'amazi ukaboha ikizuru nk'ikimodoka byagorana ko bubasha kugenda kuko amazi yazajya abubyika bukabashaho gutobore bukagorwa no gutobora niyo mpamvu inshuro nyinshi bakora basanisha n'ibinyabuzima bibasha kugenda mu mazi basanisha n'imiterere yabyo nkuko abakora indege bakora indege bakaziha imiterere nk'ibiguruka ibisiga n'iki kugira ngo zibashe gutobora mu mwuka zigende gusa ahanini ikoranabuhanga rya engineering mu bijyanye n'amato bashingira kuri theory ijyanye no kuririmba aho babasha gukora ubuso babasha kuryama ku mazi ariko nanone ubwo buso bagakoresha uburyo babuha density igomba kubarirwa munsi ya rimwe cyangwa munsi ya density y'amazi asanganywe ingana na rimwe gusa ibyo byose bikaza biherekejwe n'umuvuduko w'ayamato kuko uzasanga uburyo agenda hari imbaraga zikurura zijyana imbere ibyo nanone biyafasha gukomeza kureremba kurusha uko haba hari imbaraga yaba ahagaze hamwe mu mazi nta mbaraga ziyajyana mu cyerekezo cya way forward cyangwa se kijya mbere hari facts cyangwa se hari byinshi abubaka amato bagenderaho hari bitewe n'ingano zayo n'ibikorwa byayo hari amato ya tourism yo y'ubukerarugendo hari amato yo kuryoshya hari amato yo gutwara ibicuruzwa hari amato y'umutekano ayo yose bagenda ba designinga cyangwa se batunganya bagendeye ku mivuduko azagenderaho ibyo azapakira n'ibindi bityo ni ukuvuga ngo nimba ubwato ari bwa bwato bakoze bashaka ko bugomba gutwara ibintu byinshi bagomba nanone kubukora bakabwubaka ku buso bugari ku buryo aba abgaze cyangwa singano yayo mu kuryama hejuru y'amazi igomba kuba ngari cyane ugereranije n'ayamata agitwara ibintu bike ibyo bituma nyine muri kwa kugerageza kwibira cyangwa se kuba yakururwa na rukuruzi y'isi ajyanwa mu bujya kuzimu mu mazi biragorana cyane kubera bwa buso buryamye hejuru y'amazi bwayo kuko bari bugari turacyari kumwe.